Let's go Buffalo. Biraza gukunda tu, birakunze. Twizere ko bitari bwongere gucika. Ikaze nanone. Hari ukuntu rero hari abantu nyine tujya twizera ko buri kantu kose nyine kabaye habariwe impamvu. Kandi rero twe tugakunda kuvuga cyane abarokore b'iki gihe turavuga ngo abazimu bateye. None abazimu rero barahiye. Turabajwigirije, turabaziritse, tubaroshye mu nyanja. Barimo gutuma tutahana n'abantu. Turabashwiragije, turaboromeje, turabarindagije. Bagomba rero kuburizwamo. Mu by'ukuri twari dutangiye tuvuga ngo amahoro y'Imana abe muri mwe. Merci. Turabakunda vraiment. Abantu mwese mudukurikiye aho waba uri hose, waba uri muri Afurika iwacu, waba uri muri bino bihugu by'abera twajemo, bari hano muri Canada n'abari US, ndabona uwacu arimo agira gutya agira hano kubera hariho ibintu bigomba gutungana by'amaso. Ariko ntacyo bitwaye. Hari abantu bari US tugomba gushimira. Love you too. Espoir Imana iguhe umugisha. Ni benshi ntitwavuga mu mazina. Hari abantu bari muri Amerika babyutse baduhamagara baratubwira ngo abantu bari muri Maine. Yego. Abantu bari muri Maine batubwiye ngo mu busanzwe begeranye na Montreal ariko baravuga ngo ntibashobora bazaza hano Ottawa. Kubera ko badashobora kumisinga konseri ya mbere. Umuntu bashobora kumisinga konseri ya mbere. Urumva rero abashwitsi bazajya Ottawa aha turi Toronto. Oh, ahandi turi Toronto. Bazajya Ottawa. Turanabimenya bimwe neza. Kuko badashobora kumisinga konseri ya mbere kandi begereye Toronto. Ego. Urumva rero. Begereye Montreal. Urumva rero ubwo ni ubwitange budasanzwe. Impamvu turimo gucurikiranya amazina kugira ngo ntituranahamenye. Kumenya n'ahangaha turi ngo tubatandukanye ngo ntabwo turi Ottawa, ntabwo turi Toronto nyine niko. Gahunda zimeze. Ikaze rero mwese mu by'ukuri. Ikaze abantu bari muri Amerika murimo guteganya kuza hano kubana natwe. Imana ibahumushe. Naraye mbaruse ni ukuri. Naraye ndose mbona ngo abantu benshi mu gitaramo twaza turimo mbona abantu benshi baturutse muri Amerika. Nanezerewe cyane. Kandi n'ubu ngubu rero ndananezerewe rwose. Kandi turabashimiye uriya mushuti wacu ahita araduhamagara mu gitondo. Byari byiza mu by'ukuri, ndatekereza bizaba ari byiza rwose. Ni umugisha udasanzwe rero. Turabashimiye mu by'ukuri abantu bari muri Amerika. Urumva rero twahereye hirya gatoya, ariko n'abantu bari hano muri Canada barimo badufasha gutegura ibikorwa, ngira ngo murabizi wenda mwagiye mubibona ku maflyer ko bino bikorwa byateguwe na Heart of Worship in Action. Ikaba ariyo yadutumiye muri event yiswe Let's Worship Together. Natwe tukaza rero muri Yesu Arakora tour, ariko turi abashyitsi abatumirwa ba Heart of Worship in Action. Rero abantu muri hano muri Canada ni ukuri ntimuzacikwe, ntimuzatererana Imana natwe. Hari ukuntu umukozi w'Imana Matayo aza avuga ngo Imana na Matayo twarashoboje ntitwageza. Natwe rero ntimugatererana Imana na Ben na Chance. Muzaze tubane vraiment. Abandi bari kure bari muri Amerika ntibazadutange abantu bari hano muri. Tunabashimira abari muri Amerika bamaze kugura amatike muri benshi, ariko ni ukuri turabashimiye cyane ngo tuzaze muri Arizona Dani, ariko Imana nibikunda tuzaza. Hari undi muntu nabonye wanditse ngo kuki mutahagaze muri Europe twarahagaze amasaha abiri, ariko turakomeza namwe ubutaha tuzaza. Tuzaza mu by'ukuri. Ni ibyifuzo byacu ko iyo miryango yakinguka tukajya dutaramana n'abantu aho dushoboye. Turimo turabona abantu barimo kudusabira ko Imana yadushyigikira, abarimo kuvuga ko batabikora batadutererana. Yesu abahe umugisha, mudushyizemo imbaraga, mutwongereye kuraje kabisa.
sawa Mungu wangu mchana usiku wewe uko sawa tu safari ni huku liacha majaribuni umenishika mkono uko sawa Safari ni huku liacha majaribuni umenishika mkono uko sawa Mungu wangu mchana usiku wewe uko sawa tu Safari ni huku liacha majaribuni kuboko ejo bundi tuza arambye ngufite umuntu wo kuvuga makuru ejo bundi tuza nubwo turi batuvuga wenda yindi safari atari bene ingi twafashe ariko tunaze ejo bundi nayo yayo bane mfashe mukono kaza yafashe abantu barimo kudukurikira mumenye ko Imana yadufashe kuboko yita dufashe kuboko yafashe ndege irayifata gukira ejo nawe nyine birayimo kuko aha turandiranye meze neza aho bwende bw'abantu bugera bwari byari byanze ariko yadufashe kuboko kabisa ya ariko rya jambo naryo twari turirimbye ni byiza riri muri Yeremiya rivuga ko ibyo Imana yibwira kutugirira ari byiza ari byiza yari yarabwiye Isiraheli irababwira ngo izabatanga bagende nk'iminyago none kubera nyina amafuti n'ibyaha guteshuka kwimika ibigirwamana ubirangize irabwira ngo ariko
nimwibuka mukibuka imana muri iyo ngiyo mu bihugu by'ubunyage mukibuka ko mwateshutse mukibuka ko mwacumuye ku mana mugahindukira mukihana unange nzabibuka mbakure mu bihugu by'ubunyage hanyuma aterega nubundi nuko muba musa n'abantu bananiye ariko ibyo nibwira kubagirira ni byiza nzabatanga mugende mu minyago kubera ko mwateshutse mwakoze ibyaha ariko nimwibuka mukagaruka mukihana nanyu nzabakura mu gihugu cy'ubunyage kubera ko ibyo nibwira kubagirira ari byiza mbafite umugambi mwiza w'amahoro ya. Abantu ba Ottawa tugiye gutangirira igitaramo. Abantu ba Ottawa tugiye gutangirira igitaramo. Murabyumva gute? Mubyiteguye gute? Kuba igitaramo kizatangirira iwanyu. Igitaramo kizatangirira hano. Umuntu watubwiye ejo ngo gusa umuntu ntimuzagira ngo muri Edmonton mu mafuta. No, ngo muri Montreal hanyuma. Amavuta yashize. Ngo abantu ba Ottawa ngo ntibazaba bagifite amavuta yose. Amavuta y'Imana ntajya ashira. Yo, amavuta ntajya ashira ni isoko. Ihora idudubiza. Urumva ni amavuta y'Imana nyine ntiyaba. Yesu we, uhimbazwe cyane. No. Hari akantu nagira ngo mbwira abantu ba Ottawa.
mwari muzi ko amatike ya VIP hasigaye gusa amatike atanu. Akabantu bawutaba nabakunze yiye. Abantu bawutaba ni sawa. Abantu bawutaba ni sawa. Baradukunda. Tugaragarije mu by'ukuri ko badukunda. Ko badukunda pe. Kuvuga ngo amatike ya VIP hasigaye atanu kugeza ubu nyine. Ni ikintu kigaragaza ko badukunze biteguye n'igitaramo. Anundi muntu ushobora kuvuga ati hari umuntu ushobora kuvuga ati nzagura hasigaye umunsi umwe, nzagura hasigaye iminsi ibiri, hasigaye icyumweru, uvuga ngo hasigaye amatike atanu gusa. Niba ufite gahunda yo kuza mu gitaramo aya atanu, wende imwe yawe yawe kugira ngo ntashire, wende ukaza ayo matike atanu. Ndimo natekereza ko abantu bagiye kuya oye Washington ariko ko ndumva utira ntageze indege mwazaje kugera Vancouver amavuta yapungutse. Amavuta ntabwo apunguka, reka tubibizeze. Mutesi turabakunda cyane natwe. Umwuka w'Imana niwe utanga amavuta nyine, urumva, kandi umwuka w'Imana turawuhorana. Urumva atuye Washington, urumva azaza muri Vancouver. Ati rero ntabwo nzaza muri Vancouver, Vancouver yegeranye na Washington. Ati rero ntabwo ndumva natega indege nkaza muri Ottawa, mutazagera Vancouver amavuta yapungutse. Ntimugire ubwoba, Imana niyo itanga amavuta kandi n'Imana ni iyacu. Yes, Dani, amen. Imana ni umugisha. Turimo turabona abantu benshi, mesaje zanyu. Biri irakoze mu Rwanda. Biri Imana iguhe umugisha. Yesu aguhe umugisha kabisa. Asante sana. N'undi muntu ukomeye uri hariya i Nairobi. Collins mbona. Collins, ya mbona. Imana iguhe umugisha, brother. Tumaze igihe tudaherukana. Hariho Esther. Mbega. Hariho n'umuvandimwe uri hariya muri Kenya. Ndabizi arimo aradukurikira. New song, please. Okay, by the way, hari gahunda dufite yo kuba twabaha indirimbo twateguye. Uyu mwaka twebwe twabise umwaka w'akazi. Twabise umwaka w'akazi, umwaka w'umurimo, umwaka wo gukora nta bunebwe. Nimba iki gihe Imana iduhagurukije gukora tukiri no mu myaka mikeya tutarasaza cyane, imyaka tugishobora gukora, ni umwaka twise umwaka w'akazi. Rero mu bijyanye no gukora akazi mu buryo mpuzamahanga, twagira umugisha wo gutangirira hano muri Canada, ariko uyu mwaka ni umwaka w'akazi. Rero ako kazi gakubiyemo ibi bitaramo turimo dukora, habe n'uko turi aho ubu turi mu kazi k'Imana, kuko turimo turaganira n'ubwoko bw'Imana, ariko kandi harimo n'uwundi murimo uruta iyindi uturanga. Ni umurimo w'indirimbo, wo gusohora indirimbo, tukavuga ubutumwa mu buryo bw'indirimbo, kandi zamara kugera ku bantu. Of course hari abo zigenda zihembura ubuzima bw'abantu, ibyo turabyizera, kubera ko Bibiliya ijya ivuga ngo nk'uko imvura na shelegi imanukira gutosa ubutaka, ntabwo bijya bimanukira ubusa. Ntabwo buri imvura mujya mubona igwa. Hari umuvandimwe twavuganye muri Amerika mu gitondo aratubwira ngo hariya muri Maine aho yarari ngo akavura kabyutse kagwa. Ni ukuvuga ngo niba akavura kaguye muri Maine, ntabwo kagwiriye ubusa, ubimenyeye. Ntabwo imvura ijya igwira ubusa, shelegi ntijya igwira ubusa, bimanuka kugira ngo bitose ubutaka, maze ba bantu baririya hirya mu buhinzi, iyo mu bishanga, ngende n'umuhinzi mwibaruzi rero, abo ngabo rero bakanezerwa, bagahinga, bakeza, noneho ibyo bejeje natwe bikatugeraho. Wabibona rero biri ku meza, cyangwa ubikuye mu isoko uvuye kubihaha, ukagira ngo tumenye iyo byanyuze kugira ngo biboneke. Ni ukuvuga ngo ibyishimo by'abahinzi ni uko babona imvura. Imvura ikamanuka igatosa ubutaka, bagahinga, bakeza, bamara kweza, bakanezerwa. Rero n'ijambo ry'Imana rigira rivuga ngo ijambo ry'Imana cyangwa zino ndirimbo dukora ntizishobora kumanukira ubusa, ntizishobora kuzira ubusa, zimanuka zifite intego yo kugera mu mutima runaka, zikabasha kuzana impinduka mu buzima bw'abantu. Ya, bira Imana iguhe umugisha. Arimo aravuga ngo umuriro uzaka kabisa. Muri make rero nari mbabwiye ko turi hafi kubaha iyindi ndirimbo next week. Next week mwitegure
muri gahunda ziteganyijwe nuko igomba gusohoka ku tariki 26. Tariki 26 saa yine zo muri Afrika mu Rwanda. Reka mvuge mu Rwanda ngira ngo Afrika twese duhuje amasaha. Oya, oya. Amasaha ya ducanze. Nk'ubu Kenya ntabwo dufite saa yine. Izaba yasohotse ku masaha yo mu Rwanda ubwo ni saa yine. Andi masaha yine ahangaha mu bazungu ntabwo ndayamenya. Ubwo ngubwo muri Canada ubwo ngubwo yaba ari saa ngahe? Azaba ari saa kumi z'umugoroba. Z'ijoro? Oya. Oya. Mudufashe abantu bari hano muri Canada, abanyakanada mu Rwanda. Saa tandatu no mu Rwanda ubwo azaba ari saa kumi z'ijoro za hano. Bizaba ari saa kumi z'ijoro? Ya. Saa kumi z'ijoro zo muri Canada. Abanyakanada bazayibyukira. Abagira nka saa sita zo mu Rwanda. Abagira nka saa sita zo mu Rwanda. Saa kumi n'ebyiri za hano se? Noneho bikaba nka saa kumi n'ebyiri za hano. Barimo babyuka n'ubundi. Babyukireho uko byagenda kose. Uko byagenda kose murabyumva ko izaba yahageze. Uko byagenda kose. Ubwo n'abari muri Amerika namwe mugende mumenya ayo masaha ukuntu bizahura. Abo bizasanga ari mu ijoro muzayibyukiraho mu gitondo. Abo bizasanga ari mu gitondo n'ubundi bagiye mu tuzi muzajya mutereraho ijisho mukurikire. Twese hamwe dukomeze duhabwe umugisha. Numva rero turimo tugenda tugana ku musozo. Twaririmba akaririmbo kamwe hanyuma tugasenga isengesho rigufi dusengana n'abantu then tugasoza. Ntabwo twifuza gufata umwanya muremure uri hariya mu gitaramo. Tuzatuza hano kenshi kugira ngo tubane. Ariko kandi tunashimira mu by'ukuri umuyobozi ndetse n'ubuyobozi bwa Heart of Worship Nation bwadutumiye, batwizeye bakadutumira. Abagabo b'Imana kabisa barakora umurimo mwiza, kandi buriya tunabibutsa ko n'aya matike tuvuga murimo gutanga murimo mwishura mu by'ukuri ari ikintu cyakinezeza. Iyo umuntu akoze ikintu mu busanzwe atari umushonji, atari umutindi, arimo abikora kubwo ikindi kintu kiri ku mutima, nk'iyi ministry ya Heart of Worship in Action nta kindi bakora uretse ibikorwa by'ubufasha zo gufasha abababaye, abagowe batandukanye. Nibyo bakora, ni charity ministry. Nibyo bakora. N'aya matike abantu barimo bishura bagura, ikivamo nicyo kujya gufasha n'ubundi abo bantu batishoboye, kubera ko banyiri kubikora bo Imana yabagiriye neza ibaha ubuzima, ariko kandi inabaha ikirenze, inabaha umutima wo kumva ko bagomba gufasha n'ubundi abandi baje. Birashoboka rero ko utanagura itike y'amafaranga igura ukagura arenze kubw'umutima wo gufasha, kubw'umutima w'imbabazi wo kugira neza. Nibyo rero, kandi na Bibiliya bidusaba ngo tugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Muri Kristo Yesu rero habamo umutima w'imbabazi, w'urukundo, wo gufasha, gusabinga abandi bose. Rero ntuzemere kubona abantu bababaye, bagowe, bari iruhande rwawe kandi ufite icyo wabafashisha. Nabiri navuga ngo idini nyakuri ifasha imfubyi n'abapfakazi. Rero Heart of Worship in Action irimo neza. Respect. Imana ibahe umugisha mu nshuti zacu nziza, kandi tuzahora tuzirikana umurimo wanyu n'icyizere mwatugiriye. Dusigaye dusa nakibasoma nanjye ra ubuse iri zuru ryanjye urumva byabaho unakurayo ubwiza nk'ubwa kibasoma izuru ryawe nyine ni iryo niryo nkunda urikunda riribye iryo nkunda ariko none se wowe ayo maso yawe jake tunda wowe se ayo maso yanjye bite. Reka tutaza kwishyira hanze n'ubundi twatangira gutuma mutangira gushikamije mutume gace gato tumwe na tumwe tw'amafuti tuturiho.
inonge ariko nta mafuti uko imana yaturemye niko kwiza nta wayi koma mu nkokora nta wayi gira inama eh mugari bakatari ibyo yategetse byose birakwiriye akomeye ya Imana itegeka byose by'Imana ivuga byose by'Imana ikora byose birakwiriye ntabwo baza ngo uyibwire uti Imana hangaho wafuditse ndashaka kugukosora ya ya uko tumeze kose rero turashima Imana kandi ikingenze nuko turamwe mushusha y'Imana mushusha y'Imana ya reka tureke ibintu byo kuririmba tureke ibindi bintu birebire gusa turabakunda mu nshuti zacu mwe turabanezererewe n'abantu twabanye mwese ahangaha twabashije kubavuga amazina mwese ariko turimo turabona muri benshi rwose Imana ibahe umugisha Imana ibahe gato gato please buka ubushikamije mutima za Boris ya Ben Asafa ubushikamije mutima mwese message turi kuzisoma abadukunda turabakunda cyane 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 muri beza narinizina usijuru najya twabona Yesu we shuti yanjye ushimye wowe wampinduye umwana w'isezerano Yesu we shuti yanjye ushimye wowe wampinduye umwana w'isezerano nari n'izina ryadukiza ibyaha nari n'izina munsi y'ijuru najya twabona Yesu we shuti yanjye ushimye wowe wampinduye umwana w'isezerano Yesu we shuti yanjye ushimye wowe wampinduye umwana w'isezerano Yesu we Yesu we shimwa ko wankijije ah tubonereho no gushimira no gusuhuza René Patrick René Patrick na Tracy twakoze collabo niyo ndirimbo iyo ndirimbo twarayikoranye kandi nabakozi b'Imana beza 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 bari umwuka w'Imana ya reka dusoze rero mugire ibihe byiza aho muherereye mwese abari nijoro mugire ijoro ryiza abari mu gitondo mwaramutse neza abari ku manywa rwose mukomeza mugire umunsi mwiza ya twababwira iki rero twababwira iki amatika atanu gusa niyo asigaye hano muri hoto kandi ndizera ko wewe umwanya tumaze kubivuga buri agomba kuba none hasigaye nk'atatu cyangwa ya VIP ya VIP ya niyo asigaye rero rero kabisa kabisa mu kwakwanya mugire vuba twebwe twashushe mbese ibintu umunsi wadutindiye ariko nyine icyo twanabyizeza nuko bazaheruka gusa bicara tugitangira usenga nukwa ngo kwicara bizarangira n'isengesho ryo gutangira merci turabakunda bakaba cyane tujye mu gitaramo kabisa kandi kitazemerera buri wese kwicara keretse umuntu uzaba afite intege nkeya z'umubiri ya Imana ibahe umugisha rero
We love you so much. Love you so much. Reka dusenge. Ngasenga hanyuma dusoze. Ah, turagushimiye Imana ishobora byose. Uwera wa Isiraheli Imana ihambaye. Neza kwawe. Dukorera ku manywa na nijoro. Turagushima kuko uri Imana. Uri mwiza ku manywa na nijoro. Imana yatwemeye. Uri mwiza buri munota, uri mwiza buri segonda. Turi abanyantege nke. Uko umunota ushira, ubundi ujyaho, uba mwiza kurushaho Mana we. Uhimbazwe Kristo. Uhimbazwe Kristo wera. Amana kandi yo kubonye bagusura kubona makabona ubwiza bwawe bwarushaho kuba bwinshi cyane. Uri mwiza buri munsi mana. Tugushimiye kugira ngo twenyine ntacu twashobora. Twenyine turabanyane nke nk'abandi bose. Urukundo rwawe wadukunze turi babi. Ariko tugira abana bawe mana. Muri ibi bihe baduhamagariye gukora umurimo muri ibi bihugu wa mana. Aye Kristo wera. Gire neza kandi. Komeza dusanga umwuka wera w'Imana. Ndakwinginze Mana ngo ukandagize ibirenge kwacu muri kino gihugu kuzahindure benshi gukiranuka. Umuntu wese uri hano Mana ufite ikibazo icyo ari cyo cyose tutazi ariko wowe uzi Mana. Abafite ibibazo by'uburwayi, abafite ibibazo byo kutabona abana, abafite ibibazo by'abana babananiye, abafite ibibazo byo kurwaza, abafite ibibazo by'ubukene, abafite ibibazo ibyo ari byo byose wowe uzi tutazi Imana. Ndakwinginze kuri Imana y'imbabazi kandi ko Imana igira neza, ubagirire neza Mana, ubarebesha amaso yawe meza y'imbabazi Mana. Ni ukuri daturi mu ijuru ubikemura kuko urabishoboye. Turakwizeye twizeye ijambo ryawe Mana, twarakubonye n'amaso yacu, niyo mpamvu turifuza kuwerekwaritamuruye wa Mana Kristo wera wa Isiraheli, aho wageze umwijima urahunga. Utahe mu mago yawe, utahe mu mago yawe Mana, uri muntu wese uraha, utahe mu rugo rwe Mana we, kuko watashe kwa Zakayo, utahe mu rugo rwe Mana, aho wageze akubone, akuboneshe amaso ye, agukoreho Mana, akumve. Umutima wuzura amahoro n'ibyishimo Mana. Ababuze amahoro Mana uyabahe. Ababuze ibyishimo uyabahe Mana. Abadaheruka guseka Mana ubasetse. Kuko ni wowe ushoboye byose. Byose. Tutagufite nta na kimwe twashobora. Tutagufite nta na kimwe twakora Mana. Ni wowe byose muri twebwe Mana we. Nugutunga ibyo tuyifuza byose, kugutunga biturutura kuba dufite amafaranga menshi, biturutura kuba turi kumwe n'abakomeye. Uri inshuti nziza itajya itwirengagiza, uri inshuti nziza ihorana natwe. Kristo we, nugutunga byose. Mana we, sabiye Mana Abanyakanada, sabiye Abanyafurika, sabiye Abanyamerika, sabiye isi yose, tuza kukumenya. Niko gukomeye cyane, niyo soko y'ibyishimo umuntu wese waba yifuza. Ukumenya ni isoko y'umunezero uranze, umunezero ukuri. Apana umunezero duheshwa nuko twariye tugahaga. Niba umunezero mwinshi nagize mu buzima nuko niyo ngiye nibukaga ko ufite nk'Imana. Ukarenga ibibazo n'abagafite byose, ukarenga kuba ntanifite abana, ukarenga byose, ukarenga umubabaro wose mu mutima, nkagira ibyishimo kandi mu gihe ntagomba kugira ibyishimo. Mana we, uhe abantu bawe ibyishimo mu gihe batagomba kugira ibyishimo. Ubaho umunezero mu gihe umunezero udahari mu isi. Ubahe kunezerwa mu gihe bidakwiriye. Ubaha amahoro mu gihe byanze, mu gihe isi yabafasha kubaha amahoro Mana we. Mwiza, ndagukunda Mana, uri mwiza, ugira neza.
kundira byose byose kuba ngufite fite byose mana kuba ngufite fite amahoro n'ibyishimo uha abantu amahoro uhana kukumenya kugira ngo mana barusha kumenya kumenya byo kuba barusha kugira byose byose mu mutima mana we uri mwiza ndagukundira neza n'ukuri mana ndakwingiza mana ngabantu bose bari mu bibazo byose mana ubagire neza abantu batabona mana mana ubahereza abana abantu umwami ingumba mana uzigumbure kuko ni wowe ushoboye ni wowe ushoboye urabishoboye ni wowe ushoboye mana ni wowe ushoboye ijambo abaganga bavuga rya nyuma si ryo rya nyuma ijambo abaganga bavuga ngo ntibishoboka ndabizi n'umutima katariyo atari ijuru rya nyuma ijambo rya nyuma rifite wowe rero nkabasaba mana ngo uvuge ijambo rya nyuma ku buzima bwabo ubashe kubaha umunezero imana ikomeye umuntu yatunga rero kugira umwana mana ndakwigize mana ngo abadafite abantu babahereze ubahe ibyishimo ubahe kubona imbuto zo mu nda yabo waravuze mugane ngo ushake mubyare mugwire isi ubahe kubyara abarwaye bafite ubwihebe dufite imana ikomeye imana ivuga bikaba imana isoza uri mwiza mama ubahe gukira kuko ni wowe wagira ukiza indwara ni wowe ukiza indwara zo mu mitima n'indwara zo ku mubiri ukize utabara abagaragu bawe mana utabara abana bawe mana utabara imana ukize mana imitima y'abana bananiranye ugabagarure ubageze mu rugo kandi mana ubahe imitima kukumenya ko nicyo gikuru uhimbaze ushima kuri imana y'ukuri kandi ukwimanzira neza twese bene bitaramo byose mana ndakomeza uzabane natwe uzabane abantu bose bazahagera bazabona ubwiza bwawe bazarenze ikirenze bazabona ikirenze icyo bumva bazabona kuko mana kubona wowe ni wowe baje kureba se twebwe kuko twebwe ntiduhaba ntiduhari tubibaze se wo gutuma abantu baza ariko ndabizi ko baje kureba wowe mana rero kuko baje kureba wowe mana bazakubone bakubone batahe bakubonye mana we uhe mana wiri umugisha uhe wiri na organization yose umugisha ubahe umugisha ubakuze umana we kuko bafite umutima wo gufasha kandi ijambo ryawe baravuga ngo idini nyakundi rifasha imfubyi n'abapfakazi uwo mutima bagize mana ndabizi ko bagukoze mu mutima rero mana ubaguru bageze kure umuha abana be umugisha ubahe umugisha ubagire neza uri mwiza ugira neza ibihe byose abantu bose bari gutegura mana uruhe imbaraga uruhe ubushobozi kugira ngo ubashe gutegura ibintu byose bifuza kuko baragutegura kugira ngo ubwami bwawe burushe gukwira mu isi izina ryawe rihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen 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 esaba mugisha rwose abantu twabanye imana ikomeze ibagire neza imana ikomeze ibagire neza hari igihe biri kivuga ngo kugambirira no kwabana no gusenga no kwabana ariko gukora no kwimana ya murimo wacu no gusenga murimo wacu no gusenga tugakomeza dusenga tugakomeza dusenga umurimo w'Imana nawo ni ukumanuka igakora rero abo tubashije kwibuka tugasengera mwizera Imana kandi Imana izabikora waba uri mu bihe bigoranye by'uburwayi n'Imana ikiza waba uri mu bihe byo kubura urubyaro n'Imana itanga urubyaro waba uri mu bihe byo kubura akazi n'Imana igikura umuntu mu bushomeri igatanga akazi waba uri mu bihe byo kutemerwa muri sosiyete n'Imana igihindura amateka waba uri mu bihe bikubabaje n'Imana izikuvunja izihindura umubabaro ikawuhinduramo ibyishimo ikawuhinduramo umunezero n'Imana ibasha gufata umuntu wambaye ubushwambagara ikamwambika umwenda mwiza w'igitare n'Imana igihindura ibintu twizere rero igitangaza cyawe kizakubeho bivana n'uko Imana izaba yabiteguye ya Imana ibahe umugisha rero twafata umwanya muremure twa ndogora twakora ibintu byinshi ariko reka ibindi tubisigire
muri biriya bihe by'ibitaramo imana bahumugisha rero tunejejwe no kubabona tunejejwe no kubana namwe mugira ibihe byiza amen amen turakunda ababyeyi n'atakunda cyane tuhabe dusoma abantu kumera mu kumera imana please from back komeza usoma abantu imana bahumugisha turabakunda natwe ndabakunda turabakunda God bless you Ange God bless you too amen Rego Fiston thank you Ange I love you so much Yvonne Mirgwa we love you too muzanzanire imbombo merci Oshipa merci. Bon, moto zoizana kabisa. Felix, God bless you too. Imana bamugisha mwinshi byiringiro. Imana bamugisha mwinshi namwe. Joy is ahandakunda cyane abantu banje b'Imana murakoze cyane. Uyu muntu ni nduvuza ngo please follow me follow back. Ndakunda cyane. Yeah. Tuze. Mari Felix, turabategereje muri Europe. Murakoze cyane. Sada farm tuzaza imana nibikunda imana nibishima tuzaza yeah ishimwe Eric yesa arakora ndabakunda cyane murakoze na turabakunda cyane Ange muramfasha murakoze cyane ngo muzadusure muri men muri men natwe imana nibikunda imana nibikunda nicinzira vraiment tuzaza lucky God bless you ndabakunda cyane turabakunda natwe muzadukorere indirimbo yitwa ingumba y'amashimwe ingumba yamashimwe gracias ndabakunda gracias turakunda natwe oya banza ugaruka abantu twa aravuze ngo muzadukorere indirimbo yitwa muzadukorere indirimbo yitwa ni nkamunda ingumba divasa ingumba yamashimwe no kwikora cyangwa ni munda ingumba ushatse kuvuga ni uhindura amateka wanda rasobanura neza uze kutwandikira inbox twumve ico gitekerezo niba ari gukora indirimbo yitwa gutyo Unda song yitwa Amarira, Amarira Yohana. Thank you Keke. Kiranda. Furaha. Igitaramo ni saa ngapi muri Ottawa? Ni saa ari ni saa 10. Tudukura kuri flyer nitwibuka neza, kuri flyer. Kuyavanga, twaje kuyavanga. Kuyavanga turaza kuya. Reka tuze tubirebe neza. Turaza kubireba neza. Munama muri beza cyane Imana ibasige buri munsi. Love you so much guys. Love you too, mama. Lulu. Imana ishimwe ko mwashitse brother wanje nari mpumbuye cyane. Eh. Imana ibamugisha kandi ndabakunda cyane, Pasi. Murakoze cyane, Pasi. Yeah. Itwabivamo rero. Itwabivamo muri inshuti dufite Imana yatugire neza duhe inshuti. 5 p.m. Muri utabone saa 11. Eh. Saa 11, 5 p.m. Oh, I'm on desert after bakuri yose kuberako eh what after fly half out. Sakuminimwe igitaramo ni sakuminimwe muri Ottawa Imana bamugisha. Muri ndirimbo yanyu yitwa itegurura hetse. Joy I see. Thank you. Ah itegurura hetse. Uko wankunze. Ariko mba vraiment nk'iyo ndirimbo abantu benshi bazi ngo ni itegurura hetse gusa uhetse umwana. Asa mwana wenyine. Ah, n'ishindiko bajya batekereza. Ariko n'ukuvuga ngo meaning iyo ndirimbo ni uguheka ikintu cyose uhawe giturutse ku mana. Kitari umwana gusa waba warabuze urubyaro wacizerera mu gaheka umwana. Imana ikaguhekesha umwana. Ah, Karenzo arabisubije. Aravuga ndifuza ko mudukorera indirimbo mukayita ingumba y'amashimwe. Aha. Ingumba y'amashimwe. Ingumba y'amashimwe. Umpa ya topic. Ingumba y'amashimwe. Na munda ingumba ubwo ntibizabisa oya ingumba y'amashimwe nimba mzumvishe neza ni umuntu utagira amashimwe eh okay nimba mzumvishe neza uko biri ingumba y'amashimwe ni umuntu nyine utagira amashimwe wagumbye kubijanye n'amashimwe ubwo amashimwe twayi developer tukagerageza nyine kwerekana ukuntu okay arakoze cyane ubwo ni nawe wandika sinzana ndika abaho ingumba z'amashimwe nyine
ibintu byinshi imana igenda ikora bataje babibona ubundi umuntu abingumba amashimwe kubera ko ibintu imana igenda ikora umunsi ku wundi ntabimenya ngo abimenye ko imana yabikoze ngo amenye ko afite amashimwe urabona hari igihe umuntu aba mu bibazo bikomeye agahora aba mu ntambara zikomeye agahora yumva ibintu bye bitajya bitungana yareba abandi akabona igiye kumera nka ya yandi zaburi mazunda indirimbo yanyu zaburi irampezagira cyane Yesu abaha umugisha murakoze cyane mazunda Imana abaha umugisha popine ndabakunda cyane Yesu arakora cyane kabisa ok reka dusoze mugire ibihe byiza tutarafata umwanya muremure mujye mu kazi abandi mukora utuntu dutandukanye Imana yo mu ijuru ibaha umugisha cyane kandi ibagirire neza konuba se ndashaka kugenda konuba ndashaka kugenda muragira ngo tubikore gute reka tubahe agashingura tutabarambira reka tubahe agashingura bakita agashingura cy'umuhondo ndirimbo yanyu yitwa ni njye ubivuze thank you buri kibanza cy'ihema ryawe ntega inyegamo zawe zigeze kure sunika cyane imbago zawe nanje nkuzurize ibigega mbisendereze sunika cyane imbago zawe nanje nkuzurize ibigega mbisendereze sawa Australia tuzaza Kevin Australia Imana nibikunda muri Australia tuzaze mu dutemo. Imana ikunda tuzaze. Nuko twasanze nanga ari kure. No, baramwe ngo niho iyi si irangira. Baramwe ngo niho iyi si irangira. Hirya ya nyuma yaho n'amazi. Nuko bambwiye. Nimbaga baramwe ngo simbizi. Simbizi. Niba barambwiye ukuri ariko ntacyo tuzaza tubafite abavandimwe tubafite inshuti tubafite abera b'Imana ndaza Amerika nele Imana nibwo tuzaza Imana ibahe umugisha rero twababwira iki mukomeze mugire Kenyan umunsi mwiza mukomeze mugire ibihe byiza rwose God bless you so much Oh my goodness. Once you want to live, you want to end your life video.